tuhaye ikaze abakunzi b'ibiganiro bya Nutri-MediPlus turabasuje cyane. Muri kumwe nanjye mfite Yesu Leah. Uyu munsi tugiye kuganirira hamwe ibintu bitandatu byagufasha kongera ibiro. Ni kenshi tudakunda kuvuga ku bigendanye no kongera ibiro, ahubwo kenshi ugasanga twibanze ku bantu bagabanya ibiro. Ariko twagiye tubona comments nyinshi zitubwira ngo ese twebwe abantu bashaka kongera ibiro ntacyo mwatugiraho inama n'ibindi. Uyu munsi rero twaje kurebera hamwe mwebwe mushaka kongera ibiro ese mwagakwiye kwitwara gute, ni ibiki mukwiriye kwibandaho mu mirire yanyu kugira ngo twongere bya biro. Kuko kugira ibiro bikeya nabyo bishobora gutera uburwayi bumwe na bumwe, nko kugira ubudahangarwa bw'umubiri buri hasi cyangwa se kugira amagufwa yoroshye ndetse no kwibasirwa n'indwara zandura mu buryo bworoshye. Mu gihe uhuye n'umuntu urwaye akagrippe agahita akakwanduza kandi ugasanga karaguzahaje. Ikindi abantu bafite ibiro bike cyane bashobora ndetse no kugira ibibazo mu bigendanye n'imisemburo ndetse n'ibibazo byo kutabyara bitewe n'uko umubiri wabo ufite ibiro bike cyane ugereranyije n'ibyo bagakwiriye kugira. Uyu munsi rero ibintu bitandatu bizagufasha mu kongera ibiro byawe. Ikintu cya mbere, rya inshuro nyinshi ku munsi. Byibura ukwiriye kurya hagati y'inshuro enye n'eshanu ku munsi. Bivuze iki? Rya mu gitondo saa yine, ufate ibya saa sita bitewe n'igihe ubifatira, wenda niba ari saa saba ariko ibya saa sita ubifate, ufate saa cyenda ndetse na nijoro. Izo ni inshuro eshanu. Byibura nibyanga ko ufate inshuro eshanu, byibura ufate inshuro enye ku munsi. Ibyo bizagufasha yuko ibyo urya ukuramo n'ibyo uri buze kubika. Ubundi uzasanga abantu bafite ibiro bikeya akenshi ni abantu either babinyanda badakunda kurya cyangwa se birirwa mu kazi akibuka ko kurya bikenewe ari uko ibindi byose birangije, cyangwa se abantu bagira apeti nkeya. Bitewe n'icyiciro urimo rero ni byiza kugerageza kurya inshuro enye kugeza ku nshuro eshanu ku munsi. Icya kabiri, muri izo inshuro enye kugeza kuri eshanu ukwiriye kurya, ugomba guhitamo nutrient dense food. Ni ibiryo bikungahayemo intungamubiri ku ngano yabyo ntoya. Reka dufate urugero. Aho kugira ngo unywe fanta, hari abibwira ko mu gihe umuntu ashaka kongera ibiro agomba kurya uko yibone, ariko ntabwo ari byo. Ushobora kongera ibiro ariko ukabyongera nabi, ugasanga wazanye ibirure byinshi byo kunda, ubyibushye mu buryo butari bwiza, yaba inyuma physical appearance ndetse no ku mubiri muri rusange. Aho kugira ngo unywe fanta, uzanywa amata. Aho kugira ngo ufate wenda mayonnaise, uzongere mu biryo byawe avoka. Aho kugira ngo mbega ufate ibintu bikungahayemo ibyo abantu batekereza ko bizamura ibiro, nk'ayo masukari menshi, amavuta menshi, reba bigenzi byabyo bishobora kubisimbura ariko kandi bikungahayemo intungamubiri. Ibi byombi bishobora kukubyibushya, ariko nka fanta zirimo amasukari menshi na kindi kintu zigiye kukongerera. Ariko amata arimo imyunyungugu, harimo amavitamine, harimo amaproteine menshi, harimo ibitera imbaraga nubwo atari byinshi, ariko hano ugiye gukuramo ibintu byinshi bizagufasha ku mubiri muri rusange. Ikindi muri avoka harimo amavuta meza ugereranyije n'aba muri mayonnaise. Mbega turi gushaka ibintu byiza bikungahayemo intungamubiri ariko kandi bifasha umubiri mu buryo bwiza butawangije. Hitamo ibiryo bikungahayemo intungamubiri kuruta kurya ibyo ubonye byose ngo ni uko ushaka kuzamura ibiro. Icya gatatu, rya proteine nyinshi. Impamvu proteine ziguma zigaruka, impamvu ibyubaka umubiri
ari ngombwa mu mirire yabuza muri ibiro yabugabanya ibiro twese turazikeneye ni kimwe mu bigize indyo yuzuye igizwe n'ibyubaka umubiri ibitera imbaraga ndetse n'ibirinda indwara ariko cyane ku bantu bazamura ibiro proteine zizabafasha mu kubaka muscle imikaya bityo nuzamura ibiro ubizamura ariko wubakitse umubiri wose niyo mpamvu proteine ugomba kuzishyira mu mirire yawe ndetse cyane ushobora kurya indagara amafi inkoko inyama niyo zaba zitukura ariko mu rugero ruringaniye kandi bibaye byiza zikuweho ibinure byinshi birimo ukarya nk'inyama ziroti amagi amata n'ubundagaruka muri proteine ndetse tukabona na proteine zikomoka ku bimera harimo ibishyimbo amashaza ubunyobwa ni bwiza cyane ku bantu bazamura ibiro kubera ko bukikungahayemo n'amavuta meza ndetse na soya proteine zigomba kuza mu mirire yawe ndetse zikaba nyinshi abanyarwanda benshi proteine turazirengagiza ariko dukwiriye kuzishyiramo bitewe n'izo ubushobozi bwawe ubasha kukwemerera ariko gerageza uzishyire mu mirire yawe ikindi njya mbwira abakiriya banjye ngo gira kandi kantu wongeraho mu gihe ugiye kurya dufata urugero mu gitondo niba ugiye kunywa igikoma ongeramo amata niba ugiye kurya umugati sigamo avoka hari akandi kantu kiyongereyeho urushije umuntu wabiriye atakongeyemo cyangwa se ongeramo fromage uko kuntu hari akantu utopinzeho wongeyeho kazagufasha ko bya bindi wariye byiyongera cyangwa se niba mu gitondo ongeraho muneke cyangwa se ongeraho ya avoka kwa kuntu uriye gira kandi kantu wongera ku mirire yawe ya buri munsi ku isahani yawe cyangwa se ku bintu ugiye kurya gira kandi kantu wongeraho ariko witondere kongeraho bya bintu byiza ku buzima bya bindi twabonye aho kugira ngo wihate amafiriti na mayonezi ahubwo irire avoka koresha peanut butter ni ikozwe mu bunyobwa ushobora gusiga ku mugati ushobora gushyira muri smoothie nyine gira kandi kantu wongeraho kugira ngo bya bindi winjiza ya energy intake yawe yiyongere kugira ngo ubone nibyo uri bubike ikintu cya gatanu ugomba gukora gitangaje nuko ugomba gukora sport abantu benshi bazi yuko ari abantu bagabanya ibiro ariko ntagaruko bimeze sport ubundi ireba abantu bose yaba bagabanya ibiro yaba bafite ibiro biri healthy byiza cyangwa se nabashaka kongera ibiro sport umumaro izagira mu kongera ibiro nuko izatuma wumva ushaka kurya niba wumva ushaka kurya bizatuma urya kandi nko ku bantu batagira appetit uzabona yuko stimira appetit ukumva urashaka kurya bigatuma ya energy intake bya bindi winjiza birushaho kugenda bizamuka ariko cyane cyane tuzita kuri sport ya musculation cyangwa se ibyo twita strength training ni sport zikoresha imikaya harimo gukora amapompaje amabdomino ugakoresha amaguru amaboko cyangwa se ibyo twita ngo ni guterura benshi niko bavuga ngo ni guterura ugakoresha amaboko amaguru umugongo hose ukahakoresha iyo sport rero ya musculation ikozwe neza kandi yifashijwemo n'umuntu ubifite ubumenyi biragufasha mu kubaka muscle mu kubaka imikaya bityo ukazabyibuha ariko usa neza kandi iyo wakoze sport ni byiza yuko ugomba no kurya indyo yuzuye kugira ngo ya mikaya yawe ikorwe rero sport ni ingenzi ku bantu bashaka kuzamura ibiro ariko bakongeramo n'ubwoko bwa sport za strength training cyangwa se musculation zirafasha icya gatandatu ari nacyo cya nyuma ni uko ugomba kugira stress management mu gihe ufite umujagararo cyangwa se udatuje cyangwa se ufite agahinda gakabije bizagenda no kumva abantu bamwe na bamwe badashaka kurya hari abantu stress itera kurya nabi ariko hakaba n'abandi stress ituma bumva bashaka kurya kandi bakarya nabi abenshi mu bantu bafite ibiro bikeya bo nabo
stress ituma yumva adashaka kurya, yumva ashaka kwigumira mu buriri, ibiryo nta kintu bimubwiye. Gushaka kongera ibiro ariko ikibazo cya stress utakirebaho ntago ari byo, ahubwo ni ibintu bibiri bigomba kugendana. Mu gihe uri muri iki cyiciro cyongera ibiro, ugomba no kwibaza este nta kibazo cya stress mfite, nta kibazo cya depression mfite. Wabona ko ufite ikibazo, tukugira inama yuko ugomba gusanga muganga akagufasha mu bigendanye na mental health n'ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo byose bigendane. Nibyo twari twabahitiyemo uburyo butandatu bwagufasha mu kongera ibiro. Gusa twibukiranye ko ibi byose tuvuga tuba tuvuga muri rusange, ntitwarebeye ngo ku muntu runaka, ese ni umubyeyi wonsa, ese ni umusore mutoya cyangwa ni umupapa mukuru. Ibyo byose nabyo bigomba kureberwaho mu gihe tukukorera igenamirire ugomba kugenderaho. Mu gitondo warya gute, saa sita warya gute, ese hagati mu munsi za snacks ni izihe zikoroheye gufatamo hagati mu munsi, ndetse na nijoro warya ute bikurikije ikigero cy'imyaka urimo ndetse n'akazi ukora ka buri munsi. Mu gihe ukeneye ubwo bufasha bw'umwihariko, wadusanga aho dukorera Kimironko hafi ya Simba Supermarket mu kigo gitanga ubujyanama ku mirire Nutri-MediPlus. Naho ngaho dukorera, mwari kumwe nanjye, mfite Yesu Leah, naho ubutaha.